Buretse, reba aha ku ruhande niho nshaka kuba nkoraho gutya, gutya, Shawaretse. gutya. Wowe uraza kubishaka, wowe nubishaka umbwire. Pasiteri, Nyishyiremo. gutuma mbishaka. Umbwire nyishyiremo. Reka tube twiganira, ngenda. Turaganira intoki zindi. None se hari Pasiteri, icyo wanga akazi. bigutwaye? Basi Tuvugana. Basi ngazizunguzemo, basi basi bigire inzira. Ushaka nzishyiremo? Pasiteri, wambabarire. Nzishyiremo? Yego, basi. Sawa, uzifata zishyiriremo shaka. Nzikoreshe. Zishyiremo. Nzishyiremo uko mbishaka. Yego. Yego, komeza uzinjizemo imbere. Ushyiramo noneho urwara rutagukomeretsa sha. Komeza uzishyiremo imbere. Uretse gushyiramo kure cyane, uretse garura inyuma, garura inyuma. Ngazunguza aho ngaho kuri Uretse rugombo. sha, uretse sha. Oh, pasiteri, oh mwana wanjye, uzi ko gutya nahita ndangiza aho gutya nahita Korera buri gutya, uzi ko gihe. nahita ndangiza. Buri gihe. Cyo pasiteri, Buri isuwe. gihe nzakugurira Oh, telefone. mwana. Iriya telefone Uratuma niba yizana- ndangiza, uratuma uretse ndangiza. Ibitekerezo turangiza, iriya telefone niba yizana, uri Mwana wanjye, kubyumva? ndapfuye. Banza sonye. Ndi kukumva, basi ndi kumva, basi kuramo intoki mbashe kukumva. Cyo pasiteri, waretse ariko. Umiriza, umiriza. Oh, mwana wanjye, pasiteri wamuye. Inzahurabuzima Company Limited, ikimenya bose mu kuvura no gusigasira amagara, kwifashisha ibimera by'umwimerere mu buvuzi bwacu. Kuri ubu Super Stamina, wa muti kabuhariwe wirahirwa mu kuvura abagabo batakibasha kwisayidira ndetse n'abikinishije, twawushyize kuri poromosiyo. Abadamu nabo twabashyize igorora, hehe n'ibibazo by'ama-infection, impumuro mbi, kubura ubushake, yewe n'iby'amavangingo, dore ko ibyo byo byakemutse kera ku batumenye ku ikubitiro. Umwihariko wa Super Stamina ni imbaturamugabo, ukagarura akanyamuneza mu muryango. Uwayimenye ntayishidikanyaho cyangwa ngo ayigereranye, kuko irihariye mu kongera imbaduko, naho ibyo kwikinisha n'ingaruka zabyo bisigara ari umugani ku wayimenye. Hehe no kugenda uhungetwa, ubabara umugongo, uzunga isereri cyangwa se ubabara umutwe. Tugane tugufashe, kuko amagara araseseka ntayorwa. Nimero yacu 0790459632. Ese pasi Yesu, dore imboro yawe ukuntu yatangiye kuza, kuri kuzana twa Ushaka tuntu. kuyikoramo? Nari kuzana twa tuntu. Ushaka? Yimwe yimwe, uzi ukuntu nkunda kubona imboro yawe. Ujya ubikora? Shana, njya mbikora. Kandi uri umusirimu. Wabihakanye. Pasiteri, waretse kuntera intoki cyane, pasiteri. Umva rero nkubwire, tuve muri salo tujye mu cyumba sha, tuve muri salo. Ese pasiteri, oya, ese pasiteri, ngo umugore wamenye ko. Ntabwo ari buze hano, ntahazi. Sinakubwiye ko hano ari mu rugo rw'umushuti wanjye? Mbega imboro Ubu hano nziza. wumve Ese wisanzuye. pasiteri, none rwose n'urwawe? Ni iyanjye, ariko se ko numva nawe iby'imboro barabizi? Reka twese turi bakuru. Oya mano, shaho. Umusore Ni wawe nini. afite imboro ingana gute? Sha, uramurusha byatari. Yego. Uramurusha nuko. Araguswera se ukumva urahazi? Kuko njye nshaka kubanza kukwereka Cyo pasiteri, warekeye aho. Reba igihe wari untera finga. Basi mbabara tubikore noneho, ndumva nashye. Agatuba keza. Ukunda imyeyo? Yego, se wayiciriye? Yego, ko kera cyane, maze nyine n'umwana. Yego, watangiye guswera ungana gute? Oh. Waciye imyeyo warabitangiye se cyangwa waciye utarabikora? Ah, pasiteri, ntabwo nashobora gukomeza kuvuga ameze gutya. Basi ndikure. Uretse, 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 uretse. Oya, uri gukabya ukantera isi. Pasiteri, uretse, ariko nzi Wowe ukundangira. utuje, hano turi babiri. Irahita ijya amashaka kuri resitora ujya dukorera aho ngaho, nabibonye. Wegama hano. Nabibonye nyine. Uri mu bihe? Oya, ariko nasama nzana Prudence. Suriya uwo ni uriho ukomanga? Ninde? Nkibaze nibansanga aha ngaha. Basi nibansanga. Ikibazo bandi Nese wasizemo urufunguzo? Hano nta kibazo, nta n'ahantu hari umuntu w'inahukuzi, hari umuntu w'inahukuzi. Okay, nta Se kibazo. wabaye. Pasiteri, ariko rero Ejo bundi telefone. ku wa mbere nzajya i Kigali. Inzahurabuzima Company Limited, ikimenya bose mu kuvura no gusigasira amagara, kwifashisha ibimera by'umwimerere mu buvuzi bwacu. Kuri ubu Super Stamina, wa muti kabuhariwe wirahirwa mu kuvura abagabo batakibasha kwisayidira ndetse n'abikinishije, twawushyize kuri poromosiyo. Abadamu nabo twabashyize igorora, hehe n'ibibazo by'ama-infection, impumuro mbi, kubura ubushake, yewe n'iby'amavangingo, dore ko ibyo byo byakemutse kera ku batumenye ku ikubitiro. Umwihariko wa Super Stamina ni imbaturamugabo, ukagarura akanyamuneza mu muryango. Uwayimenye ntayishidikanyaho cyangwa ngo ayigereranye, kuko irihariye mu kongera imbaduko, naho ibyo kwikinisha n'ingaruka zabyo bisigara ari umugani ku wayimenye. Hehe no kugenda uhungetwa, ubabara umugongo, uzunga isereri cyangwa se ubabara umutwe. Tugane tugufashe, kuko amagara araseseka ntayorwa. Nimero yacu 0790459632.